السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbanje ku izina ry'Imana nyirimwe nyirimbabazi, shimwe n'ikuzo nibyo witeka Allah, umuremyi w'ibiremwa byose. Ndahamye ko nta yindi Imana ikwiriye gusengwa mu kuri uretse Imana imwe rukumbi, ariyo Allah, habanyekaniwe n'icyari cyo cyose. Ndetse ngahamye ko Muhammad ari umugaragu w'Imana, akaba n'intumwa yayo. Amahoro n'imisha by'Imana imusakareho n'abiwe n'abasangirangendo be n'ababakurikiye mu byiza, bazakomeza kubakurikira mu byiza kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ko yadushyira muri umubare. Allahumma amin. Bahonye Islam, dukomeze gushimira Allah cyane kubw'inema ze n'ingabire ze kuri twebwe. Inema ze n'ingabire ze ntawashobora kuzibara ngo zirangize, ariko imwe mu nema ihambaye cyane kurusha izindi no kuba Allah yaratuyoboye iyi nzira igororotse, inzira y'idini w'Islam ya kalimatu tawhidi la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Turasaba Imana Allah azaduha iherezo ryiza tuzave kuri iyi si turi abayisilamu beza. Allahumma amin. Muvandimwe Islam, turi mu bihe byiza muri uku kwezi kwa Rajab, kumwe mu mezi ane matagatifu. Ni ukwezi mwemeramana arushaho kwibombarika cyane no kwigengesera ku mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, yirinda n'ibyaha, agerageza gukora ibikorwa byiza bitandukanye, harimo ibyo Allah yadutegetse, swala eshanu ku munsi n'ibindi bikorwa bitandukanye, harimo gutanga zaka n'andi mategeko agiye atandukanye, ibikorwa byo kwiyegereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ibikorwa bya sunna, gusiba kwa mbere kwa kane iminsi itatu ya buri kwezi. Umunsi ufite tariki 9, ejo kuwa gatatu uzaba ari tariki 10, kuwa kane kuwa gatanu iminsi itatu ya buri kwezi izatangira ayamul beida kuwa gatandatu insha Allahu ta'ala. Turasaba Imana Allah azatugezeyo turi bazima, Allah azanadushoboze gusiba iriya minsi. Allahumma amin. Dukomeje isomo ryacu ushize twasozereje ku ijambo Allahu akbar. Allahu akbar ni ijambo riboneka muri aya magambo ane intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatubwiye yuko ariyo magambo meza mbere nyuma ya Qur'an. Mu gusingiza Allah no guhimbaza Imana, ujye ugerageza aya magambo Qur'ani n'iri rya gatanu tugiye kurebera hamwe, ari ryo la hawla wa la quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Iyi ni imwe muri zikiri nziza ifite ibihembo byinshi, gerageza uyikora kenshi buri munsi, byibura tangire wimenyereze kuyivuga inshuro 100 buri munsi, wayivuga icyarimwe baada alfajiri, wayivuga mu byiciro, ariko byibura ku munsi unarengejeho byaba byiza kurushaho. Kumenyereza ururimi gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Masomo yacu y'ubushize twarebe hamwe aya magambo ane abanziriza ibyiza byayo buri jambo, twasozereje ku ijambo rya Allahu akbar. Uyu munsi rero akaba ari naryo somo rya nyuma tugiye kurebera hamwe ku bigendanye na azkar no gusingiza Allah n'amagambo yayo insha Allahu ta'ala. Isomo ryacu ry'ubutaha tugiye kwinjira mu muryango noneho w'isomo bigendanye n'ubusabe muri rusange addu'a, naho tuziga byinshi nk'uko twize ku bigendanye na adhikiri, gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala no guhimbaza Imana. Ubusabe ho tuzatindaho, bizanadufata n'igihe, ariko turasaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala aduhe imbaraga zo kurushaho kumugandukira, aduhe n'imbaraga zo kuba mu bantu bamwibuka banamusingiza. Allah duhe indimi zihora zimwibuka. Ni byiza kumwemera Imana, ufata igihe, ufata umwanya
ukawuharira Allah subhanahu wa ta'ala usingiza Allah uhimbaza Imana ushimira Imana kwa aya n'amagambo akomeye cyane afite uburemere buhambaye cyane tudatinze rero bafana Islam somo ryacu ry'uyu munsi turarebera hamwe iri jambo la hawla wala quwwata illa billah muri hadithi yakiriwe na Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma 'ala al-ardi rajulun yaqulu la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah illa kufirat 'anhu dhunubahu walau kanat aktharu min zabadil bahri imwe mu byiza byo kuvuga iri jambo intumwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ati nta muntu kuri isi uvuga aya magambo kenshi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah usibye yuko ababarirwa ibyaha bye kabini yo byaba bingana n'urufuro ruri mu nyanja kuvuga aya magambo bimwe mu byiza byayo nuko Allah akubabarira ibyaha byawe nanone mu yindi hadithi yakiriwe na ابن ابي اوفى رضي الله عنهما امان بيشي مربون بقال يرفز تجاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم حاج مغابو كونهم ايمان محمد صلى الله عليه وسلم رفقت يا رسول الله انهم ايمان اني لا استطيع ان اتعلم القران عبير انهم ايمان محمد صلى الله عليه وسلم انهم ايمان ntago shobora ntabushobozi mfite bwo kuba nakwiga Qur'an ubushobozi buvugwa muri hadithi ntago ari ubushobozi bwo gutanga umutungo kwishyura umwarimu wo kumwigisha wallahu a'lam ashobora kuba yarageze mu zabukuru abantu niba nitwazi hadithi bumve yuko abantu bagiye kureka kwiga Qur'an no kugira ubushake bwo kwiga Qur'an ahubwo inama nabagira nuko kwagira mwete n'umurava n'ubushake no gufata icyemezo cyo kwiga gusoma amagambo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala uyu musahaba aza kubwira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aramubwira ati ya Rasulullah ngiye kwiga Qur'an ntago mbishoboye harimo imvune kuri njyewe wallahu a'lam uyu musangira nyenda shobora kuba yarageze mu zabukuru abwira intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam aramubwira ati fa'allimni shay'an yujizini ndagusaba yuko wanyigisha ikintu cyajya mu kimbo cyo kuba nakumenya gusoma Qur'an nkajya nayisoma qala intumwa y'Imana iramubwira iti taqulu uje uvuga uti subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah intumwa y'Imana iramubwira uje uvuga aya magambo azaba ari mu kimbo cyo kuba wasoma Qur'an فقال الأعرابي ويمغبو أبغيرا أبغيرين هم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم رمو بيرتي هذا لله فمالي أي مغامونجي نومي هاريكوا الله سبحانه وتعالى كبيركوا yuvuze aya magambo buri murasingiza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni ibisingiza buri muraha Allah abwira intumwa y'Imana amubwira ati ndagusaba noneho umbwire n'andi magambo noneho aba ari ayanjye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati taqulu juvuga uti Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni wahdini mana nyagasani ndagusaba uje umbabarira ibyaha byanjye ungirire impuhwe umpe n'ubuzima bwiza umpe amafunguro unanyobore iyi ni imwe mu dua intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yigisha umusangira ngendo kujya yisoma ni na byiza umwemera mana gusoma iyi dua Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni wahdini gusaba Allah subhanahu wa ta'ala ibintu bitanu icyambere gusaba Allah yuko yakubabarira ibyaha ugasaba Allah yuko yakugirira imuwe ugasaba Allah yuko yaguha ubuzima bwiza
ugasaba Allah yuko yaguha amafunguro ugasaba Allah yuko yanakuyobora ibi ni ibintu bitanu umwemera mana akenera mu buzima bwe bwa buri munsi dukeneye muweza Allah dukeneye imbabazi z'Imana dukeneye ubuzima bwiza tunakeneye yuko Allah yaduha amafunguro tunakeneye kuyoborwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala أخذها الأعرابي وقبض كفيه فقال النبي انشر يا أمبر إنهم إيمان مبقرا وجفوك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله يهوش إتغانزة برج ومسانجر نجين انشر يا كبير إنهم إيمان مبقرا كفوك إيدوا أهوز إبغانزة بيكواري ببيري برج ربي هوز برج intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati amma hadha intumwa y'imana ibwira n'abasangire bari hafi irababwira ati amma hadha faqad mala ayadayhi bil khayri nguyu muntu uyu mugabo umbajije bino bibazo ni ibisubizo muhaye n'uburyo abigenjeje ngo mu byukuri ibyiza byose arabitwaye ajyanye ibyiza mu biganza bye ni nkaho abonye imigisha agiye kubona imigisha kwa allah subhanahu wa ta'ala bityo avanye islam izini inama tuba tubwirwa n'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo kuvuga aya magambo dusingiza allah kenshi ndetse no gusaba iyi duwa n'ahantu heza kuyisomera hari no mu isala byemeye kuyisoma mbere y'uko ubama kwa kabiri kwa kundi iyo wubamye bwa mbere ukicara kwa kundi uvuga rabbi ighfirli warhamni waruzuqni wajburni wahdini waafini wafani iduwa nayo wayisomaho nga cyangwa se ukaba wanayisoma n'ahandi hari hose yaba ari mu isala muri sijida yaba urangije gusari iyi ni iduwa umwemera mana biba byiza gusaba allah subhanahu wa ta'ala bityo avanye islam ibi ni bimwe mu byiza by'iri jambo la hawla wala quwata illa billah na indi hadithi yacyo na abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala istakthiru min al-baqiyati salihat munsi umwe intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabwiye abasangiranye ndarababwira ati murusheho mujye murushaho kuvuga albaqiyatu salihati ubundi ijambo albaqiyat bisobanura ibintu bihoraho ibintu bitajya birangira albaqiyati ni ibintu bisigara bitarangira bidashira asalihati byiza intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yabwiye abasangiranye numurusheho kurangwa no kuvuga albaqiyatu salihat aya magambo yaje muri quran almalu walbanuna zinatul hayati dunya allah yaratubwiye ati ngo almalu imitungo walbanuna n'abana zinatul hayati dunya ni imitako ya hano kuri isi ntabwo imitako amafaranga imitungo ibintu abantu batunze bigomba kurangaza umuntu n'urubyaro rwe oya allah aratubwira ati ibyo byose ni imitako ya hano kuri isi bizashira allah akatubwira muri iyi aya walbaqiyatu salihatu naho ibikorwa bihoraho byiza khayrun inda rabbika thawaban wa khayrun amala ngo nibyo byiza imbere ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kurusha iyi mitungo abantu bararikira n'abantu bakunda rimwe na rimwe abantu bakaba banakwicana banagirana nabi kubera iyi mitungo kanabibagiza kwibuka Allah no gusingiza Imana urarwana n'iki bavandi Islam ko ntabyo umuntu azajyana mu mva umuntu azajyana ibyo wakoze ibyo witeganyirije intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam abwira abasangiranye ngo murusheho cyane kwibanda kuri albaqiyatu salihatu qila abasangiranye babaza intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam amubwira ati wama hiya ya rasulallah utubwira albaqiyatu salihatu ni ibihe قال التكبير والتهليل والتسبيح والحمد ولا حول ولا قوة إلا بالله الباقيات الصالحات إبي هوره جيزة بتجابي رانجري جيزة بجابي أمنا كميزة كيو نربيه إمبو إنما إيمانا يبقر نايا مقامو سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله بيتشافن الاسلام
cyimana Allah subhanahu wa ta'ala aduhe kurangwa no mubantu bavuga aya magambo kenshi afite ibyiza byinshi munababarirwa ibyaha bye umuntu yandikirwa ibyiza byinshi kubera kuvuga aya magambo kwa ratanu سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله مرير سانجي آية كان وسيا مقام الباقيات الصالحات أبنك مرير سورة الكهف آية من أغنين أغتانة نهابقر آية مقام قصة هنجرام نبين دي بكرغو بجيز هرموني زي أذكار nibindi bikorwa byiza iswala gutanga sadaka kujimaka kubanira neza abaturanye inshuti kurangwa n'imico myiza byose bikorwa byiza ukora byinjira mahangaha walbaqiyatu salihatu ibikorwa bihoraho umuna kumeza kubona ibihembo byabyo kandi byiza bitunganye bishimisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nuko byaje mu zindi mvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko hadithi nyinshi zaje zivuga yuko albaqiyatu salihatu ari ukuvuga aya magambo kwari atanu no muyindi hadithi iboneka mu gitabo cya Tabari muri hadithi yacyo na Ammar bin Suyad qala sa'alani Sa'id bin al-Musayyib an albaqiyatu salihat ngo Sa'id yarambajije kubisobanuro by'iri jambo albaqiyatu salihatu qultu ndamubwira nti as-salatu was-siyamu ngo ni swala ni gisibo قال لم تصب aramubwira ati oya ibivuze iki gisubizo mpaye ntago ari cyo faqultu nongera ndamusubiza nti azakatu walhajju no gutanga zaka ndetse no kujimaka faqala lam tusib aramubwira ati oya cyo gisubizo mpaye ntago ari cyo walakinnahunna alkalimatul khamsu ahubwo ibisobanuro nyabyo albaqiyatu salihatu zirivugwa muri aya ni ya magambo atanu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah bicha bani islam ibi ni bimwe mu byiza byo kuvugira ijambo la hawla wala quwwata illa billah nindi hadithi iboneka mu gitabo cya Bukhari na Muslim muri hadithi igaragaza ibyiza by'iri jambo hadithi ya cyane Abu Musa al-Ashari radiyallahu anhu qala kunna ma'an nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi safarin mutwari turi kumwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu rugendo fa kunna idha alawna kabbarna ngiyo twazamukaga tuzamuka hejuru ku musozi twaravugaga duti Allahu akbar وفي رواية نمويند فوغو فجعلنا لا نسعد شرفا ولا نعلو شرفا ولا نهبط في واد إلا رفعنا أصواتنا بالتكبير نقول twazamukaga uko twazamukaga imisozi cyangwa se tukamanuka ahantu hamanuka twarushagaho kuzamura amajwi yacu tuvuga Allahu Akbar faqala nabiy sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'Imana iratubwira iti ayuhan nasu yemwe bantu arbi'u ala anfusikum si ngombwa yuko musakuza muzamura amajwi yanyu murimo murasingiza Allah murimo murasaba Imana ahubwo mujye muvuga ayo magambo bucece fa innakum la tad'una asammun wala ghaiban walakin tad'una sami'an basira mumenye yuko uwo musaba ntago arutumva cyangwa se utabona oya ahubwo musaba uwo mubwira ari kumwe namwe ari hafi yanyu ntabwo ari ngombwa yuko usakuriza Allah subhanahu wa ta'ala niyo mpamvu mu myifatire myiza yo gusaba Allah ntabwo ari byiza ko umuntu usaba Imana ugasakuza mu dua oya usaba Allah bucece mu ijwi ryumvikana ryo hasi intumwa y'Imana rero ababuzi babwira iti mumenye yuko musaba ntabwo ari wa wundi utumva nta nubwo ari kure yanyu ngo wenda mwumve nkaho murimo murahamagara umuntu uri inyuma y'iriya nzu ya ahubwo walakin tad'una sami'an basira uwo murimo murasaba uwo murimo murasingiza ni sami'an nuwumva cyane kandi aranarura areba ibyo mukora byose thumma ata aliyan wa ana aqulu fi nafsi maze musangira ngendo aza kwa ali
mumutima we arimo aravuga ati la hawla wala quwwata illa billah faqala aramubwira ati ya abdallah bin qais qul aramubwira ati ngujuvuga ati la hawla wala quwwata illa billah ujuvuga rino jambo kenshi la hawla wala quwwata illa billah fa innaha kanzun min kunuzil janna bwo kuvuga rino jambo kenshi ni mu ni kimwe mu butunzi mu bigega byo mwijuru au qala muindi hadith muindi mvuga yaramubwiye ati ala adulluka ala kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna ese nkubwire kimwe mu bigega mu bigizi bigega byo mwijuru aramubwira ati la hawla wala quwwata illa billah no kuvuga ya magambo la hawla wala quwwata illa billah قال بعض أهل العلم في التعليق على هذا الحديث كان عليه السلام معلما لأمته فلا يراهم على حالة من الخير إلا أحب لهم الزيادة فأحب للذين رفعوا أصواتهم بكلمة الإخلاص والتكبير أن يضيفوا إليها التبري من الحول ولا قوة إلا بالله فجمعوا بين التوحيد والإيمان بالقدر michavanye islam buri hadithi numwe imana muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ngawe numwe imana yababwiye ati muje munarushaho kuvuga la hawla wala quwwata illa billah ko bavugaga allahu akbar ibongereraho yuko bajya bongera kuvuga la hawla wala quwwata illa billah wajaa fil hadith numwe indi hadithi numwe imana sallallahu alaihi wasallam yaravuzati idha qala al abdu la hawla wala quwwata illa billah qala allah aslama abdi wastaslama ngo iyo umugaragu wanje avuzati la hawla wala quwwata illa billah allah ravugati aslama abdi wastaslama ngo umugaragu wanje amagambo avuze icishishe bugufiya imbere yanjye kandi agaragaje yuko nta wundi ufite imbaraga nta wundi ufite ubushobozi usibye ngewe Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala nuko tubirebera hamwe mu gusoza iri somo ryacu insha Allah ta'ala bicha vandi islam izi hadithi zinumwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iratugaragariza ibyiza byiri jambo nanone muindi hadithi numwe imana ijya muri Isra wal Mi'raj yahuye na Ibrahim alayhi salatu wassalam Ibrahim aramubwira ati ya Muhammad ye Muhammad mur ummataka ayukthiru min ghirasil janna ngo utegeke umma wawe bajye barushaho gukora igikorwa cyazaba impamvu yuko bubakirwa ubusitani mu ijuru n'ibiti mu ijuru qala intumwa y'Imana baza Ibrahim iramubwira ati wa ma ghirasul janna kubakirwa no gutererwa ibiti mu ijuru n'ubusitani ni iki bishatse kuvuga ni iki intumwa y'Imana Ibrahim iramusubiza iti la hawla wala quwwata illa billah baje barushaho kuvuga dino jambo la hawla wala quwwata illa billah bica vanye islam ibi ni bimwe mu byiza byo kuvuga iri jambo la hawla wala quwwata illa billah numuindi hadithi yache na ubada anna abahu dafahu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam yakhdumuhu nguse yajyanye umwana we amujyana ku ntumwa y'Imana kugira ngo ajye mukorera akazi amukorere khidma amufashe imwe mu mirimo qala famarra bi annabi sallallahu alayhi wa sallam munsi umwe intumwa y'Imana iza kunyuraho waqad sallaitu narangije gusari fadarabani birijlihi intumwa y'Imana isa nkaho inkojejeho ukuguru kwe sa nkaho ishaka kumbwira ikintu waqala numwe imana irambwira iti ala adulluka ala babin min abwabil janna isura ashaka nkubwire kimwe mu bikorwa bizaba impamvu yuko abantu babona ijuru rya Allah isura ashaka nkubwire imwe mu miryango yo mu miryango igize ijuru kultu ndamubwira nti bala ya rasulallah mbwira numwe imana iramubwira iti la hawla wala quwwata illa billah ujuvuga dino jambo kenshi la hawla wala quwwata illa billah bicha vanye islam mu gusoza iri jambo risobanura iki la hawla wala quwwata illa billah niki bishaka kuvuga umuntu avuze aya magambo ni ryari n'umuntu avuga aya magambo hari ugukora zino dhikiri ahandi hantu umuntu avuga aya magambo la hawla wala quwwata illa billah ku munsi ni igihe batoye adhana bakagera ku ijambo hayya ala salah
هيا على الفلاح ومن رفقة لا حول ولا قوة إلا بالله ubundi ni sunna iyo batoya adhana umuntu gusubiramo amagambo uri murumva hayya ala sala ukavuga la hawla wala quwwata illa billah hayya ala al fala ugasubiramo la hawla wala quwwata illa billah ahandi hano umuntu avuga rino jambo la hawla wala quwwata illa billah ni igihurangije kurya bwira Allah subhanahu wa ta'ala ukavuga alhamdulillahi alladhi at'amani hadha ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. أهاني نجورانجش قامبرو قامبرو. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. أما قامبر سبحانه وتعالى. من الإسلام نما قامبر مو توحيدي نما قامبر مو كغرق سيوكو نما برقو منافتي. Nta n'amayeri umuntu afite ntacyo umuntu wakwigezaho nta mayeri umuntu afite yo wakoresha kugira ngo urangwe n'ibikorwa byiza nta n'imbaraga zo kureka ibyaha ibyo byose urabikesha munyezi umungu subhana Allah tabishatse ntago byaba ayo mafunguro uburangije kurya ibyo ubu maze kwambara nibyo utunze byose ntabwo ari imbaraga zawe nta nubwo ari n'ubushobozi bwawe nta mayeri wakoresheje nta zindi nzira wakoresheje urusha abandi kugira ngo ugere kuri ibyo byiza ahubwo ibyo byose ni bitawufiqi minallah Allah niwe wabikugejejeho yuvuga kenshi rero rino jambo ni nkaho ubuvuga uti ibyo ntunze byose gahunda zanjye zose ugukora ibikorwa kwanjye kwiza no kureka ibyaha na gahunda za ntago nazigezaho uretse imbaraga z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala naye mpamvu umuntu bamuhamagaye kuza gusari hayya ala sala muze mugani swala ukavuga uti la hawla wala quwwata illa billah nta mayeri nta bushobozi mfite bwo kujya kugana gusari iriya swala nta n'ubushobozi mfite nta namayeri yo kureka ibyo ndimo keretse Allah binshoboje ibyo wose ukumva yuko Allah ariwe wabikugenera Imamu Allah tubwira ati innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fa Allah yashatse ikintu ngo kibe kiraba Allah shatse yuko ugira ubone ikintu runaka urakibona Allah shatse yuko ikintu utakibona ntakibona niyo wakoresha imbaraga zimeze gute ahandi Allah katubwira ati ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha Allah ashatse gufungurira inema n'imigisha yo ku bamwe mu bantu ntawafungiriye migisha nta muntu wagufungira amafunguro Allah yakugeneye ntawe wowe izere munyezi umungu subhanahu wa ta'ala wemere igeno ry'Imana ibikubaho byose ni Allah ni Imana nibyo wabonye ntumve yuko ari ubwenge wakoresheje kurusha abandi ahubwo ni Allah subhanahu wa ta'ala uba wabiguhaye bicavandi Islam mwemera mana agomba kwicisha bugufiya imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala kumva yuko uri umunyantege ngiye imbere ya Allah kumva yuko ukeneye imana naye mpamvu ari byiza kuvuga rino jambo la hawla wala quwwata illa billahi bica vanye islam sayi mana Allah subhanahu wa ta'ala dufashe dushoboze turangwe no mu bantu bavugira rino jambo kenshi hamwe naye amagambo yandane harimo ibyiza byinshi harimo tawhidi harimo inyungu nyinshi ku buzima bw'umwemera amana kurushaho gusingiza Allah no guhimbaza Imana cyane bica vandi islam twiringire Allah subhanahu wa ta'ala twiringire Imana ntiwiringire ibiremwa ntiwiringire ibintu ntiwiringire ibyo utunze ahubwo wiringire Allah subhanahu wa ta'ala من سره أن يكون أقوى الناس فليتوكل على الله. إني منفوجو نزيزا يا بامي مواسانجرا نجدارا فوزتي. من سره أن يكون أقوى الناس فليتوكل على الله. ومنشاكا كوبا أميزا مبانو تشانغو مني إمبارغا كروشاباندي فليتوكل على الله أزيرينجيري الله وينجيني. هاجر ندمو نزيرينجيري. Niyo mpamvu no mu isala buri kanya turavuga iyyaka na'budu wa iyyaka mana ni wowe dusenga ni wowe dusaba ni wowe duteze inkunga izere Allah mbere yo kwizera ibindi byose banza wiringire Allah
ibindi wabona niyo byanyura kuri kanaka mu yindi nzira zo ni impamvu aba Allah yakoroheje kugira ngo ubigereho ariko nta wundi wabikugezaho usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Imvugo rero waman sarahu an yakuna aqwa an-nas falyatawakkal ala Allah, ushaka kuba umunyembaraga kurusha abandi ziringire Allah. Waman sarahu an yakuna aghna an-nas, numuntu ushimishwa no kuba yaba umukire kurusha abandi. Falyakum bima fi yadillahi awthaqa minhu bima fi yadihi, ajye yizera ibiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kurusha kwizera ibyo afite we. Ntiwizere ibyo ufite wumve yuko byara oya, ahubwo wizere Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ibiri kwa Allah nibyo byiza, ibyo ufite ntubyizere, ntumve yuko ari byo bigiye kukurinda, bigiye kugutunganyiriza byose, oya, ahubwo gahunda zawe zerekeze kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nugira imyumvire nkingi, nurangwa ni tauhidi, uzatunganirwa muri byinshi, uzoroherwa muri byinshi. Niyo mpamvu ubona rimwe na rimwe abantu bagira wasiwasi, batagira ituze mu buzima, afite ibingibi arifuza ibingibi arifuza ibingibi. Ariko wa muntu utinya Allah wiringira Imana, mubona igihe cyose atuje, anyurwa n'ibyo Allah yamuhaye, ahubwo akanibaza akanatekereza kuri izi neema mfite zingana gutya. Niki nzabwira Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama nambaza izi ngabire mfite? Umuntu akaba afite ubwoba bw'ibyo atunze, avuga ati madha saqulu lillahi yawmal qiyama, niki nzabwira Allah igihe nambaza izi neema Allah yampaye? Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, nyuma abantu bazabazwa izi neema n'ingabire Allah yaduhaye. Bishavanye Islam Sayyidina Allah subhanahu wa ta'ala aduhe imbaraga dushoboze. Muslim ntibazakubeshya, ntacyo ushobora kugeraho icyo ari cyo cyose usibye Allah yawe biguteyemo inkunga. Walidhalika, ni nayo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabwiye umusangiranye na Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, aramubwira ati ya Muadhu, yewe Muadhu, wallahi inni la uhibbuka, ndahiye ku izina ry'Imana ndagukunda kubera Allah. Kubwirwa n'intumwa y'Imana aya magambo cyari icyubahiro gikomeye cyane. Intumwa y'Imana yaramubwiye ati ndagukunda. Fala tansa an taqula dubura kulli, uramenye ntukaje wibagirwa kuvuga aya magambo, dubura kulli salatin, buriko ugiye gusoza swala yawe. Iri jambo dubura kulli sala, abamenyi batandukanye, ese aya magambo umuntu ayavuga mbere yuko atora salamu cyangwa se akayavuga nyuma y'isala? Bamwe bakavuga na magambo umuntu avuga nyuma y'isala, ariko benshi bavuga yuko ari byiza kuyavuga ukiri mu isala mbere yo gutora salamu. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam aramubwira ati ntukajye wibagirwa kuvuga aya magambo mbere yo gutora salamu, utabishobora kuyavuga uyavuge na nyuma, hari igihe imamu arangiza gutora salamu utari wayavuga ariko uyavuge nyuma. Intumwa y'Imana iramubwira iti ujye uvuga uti Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, mana ndagusaba untere inkunga, umfashe, umpe imbaraga, ala dhikrika, zo kukwibuka no kugusingiza no kugushimira no gutunganya ibyo wadutegetse. Iyi dua ni byiza umwemera Imana kuyisaba, kuba urimo urasaba Allah guha imbaraga zo kumusingiza, zo kumushimira no gutunganya ibada. Hari igihe abantu dukora ibyo Allah yadutegetse tukabikora nabi, ntitubikore nk'uko bikwiye. Ninde uzabigushoboza? Ni Allah. Hari nk'igihe umuntu gusari ku gihe byamunaniye, hari n'umuntu gusara mu musiti byamunaniye, ninde uzabigushoboza? Hari n'umuntu gufunga suna byananiye, hari n'umuntu gusingiza Allah no gusoma Qur'ani byananiye, no gutanga swala kafite n'amafaranga lakini gutanga bikamunanira, ninde wagushoboza rero kugera ngo ube umugaragu mwiza imbere ya Allah? Ninde? Ninde waguha izo mbaraga? Ninde wakuyobora? Ibyo byose rero nta wundi usibye Allah ni usaba yuko yabigufashamo. Wala hawla wala quwwata illa billah, nicyo bisobanura mu Islam. Niba wambaye umwambaro uvuga uti uyu mwambaro nambaye ntabwo ari amayeri yanjye, ntabwo ari ubushobozi bwanjye, nta n'ingufu nakoresheje kugira ngo mbone uyu mwambaro, illa billah, usibye ku mbaraga n'ubushobozi bwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bityo abavandimwe Isilamu, Sayyidina Allah subhanahu wa ta'ala aduhe kumva no kumvira. Sayyidina Allah subhanahu wa ta'ala atubabarire ibyaha byacu dukoramo nijoro. Allah ni nyiri mwenyiri imbabazi. Allah turamusaba
iminsi dusigaje kugira ngo twinjire mu kwezi kwa Ramadan Allah akomeze kuturinda aduhe ubuzima bwiza azatugeze mu kwezi kwa Ramadan turi bazima dufite imbaraga Allah zana dushoboze gusiba kwezi kwa Ramadan kose tunagukoreme ibikorwa byiza bitandukanye Allahumma sabira Allah subhanahu dusaba Allah yuko abarwayi abafite ibazo bigiye bitandukanye abarwariye mu rugo abarwaje Allah yuko yaborohereza muri ubwo burwayi Allah bakize uburwayi bwabo bwose nabarwayi muri twebwe Allah bakize uburwayi bwabo afite ibibazo bigiye bitandukanye Allah yibakemurire usamunyeza umungu subhanahu wa ta'ala azaduhurize twese hamwe mu ijuru tuvuga la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah allahumma taqabbal minna fa innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana fa innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma inna nas'aluka min al khair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min al sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam allahumma inna nas'aluka min khair ما سألك منه محمد عبدك ونبيك ونعوذ بك من شر ما عاد منه عبدك ونبيك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونسألك ما قضيت لنا من قضاء أن تجعل عاقبته رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.